Ndagusuje kandi ngo ikaze wakoze subscribe kuri The Mix TV Rwanda. Aho waba uherereye hose, wowe uri mu mujyi wa Kigali, uri mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, ndetse nawe uri muri diaspora mu ntara ya gatanu igihugu cyacu. Uyu munsi tubazaniye amakuru avuga kuri Miss Rwanda 2022 Nshuti Divine Muheto, aho polisi y'u Rwanda yatangaje ko yafashwe kubera gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha birengeje igipimo kandi nta ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga agira, icyaha cyo kugonga, kwangiza ibikorwa remezo hamwe no guhunga. Nyuma yo kugonga, polisi y'u Rwanda yakomeje gutangaza ko atari inshuro ya mbere uyu Miss Rwanda 2022 Divine Muheto akoze iki cyaha, ndetse inavuga yuko yamajije gukorerwa dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha. Ni Miss Rwanda 2022 Nshuti Divine Muheto, aho atari inshuro ya mbere ibi bintu bivuzwe yaba mu mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye, aho bagiye bagaruka mu mpera z'umwaka wa 2022 ko nabwo yigize yagunga mu masaha akuze, ariko Imana ikinga ukuboko ntiyagira icyo aba. Nyuma y'ibyo polisi yatangaje, kadutegereze ibizakurikiraho, muzagenda mubimenyeshwa hano. Ngaho wowe utarakoze subscribe, umwanya n'uyu nguyu, kanda kuri share, like ndetse na comment. Kandi nanone twongera twibutsa abakunzi ba Muheto ko mumusabire agaruke amahoro, kubera ko nta muntu n'umwe twakwifuriza gufungwa ndetse no kujya hariya hantu, kuko abagiyeyo bose baza batubwira ko ari ahantu habi cyane. Rubyiruko rero twirinde gutwara twasomye kuri kamanyinya. Mu gihe wanabigerageje, ni ugukenera umusare akakwambutsa akakugeza mu rugo, ukazasubira gufata ikinyabiziga cyawe. Ciao ciao.